None uratubwira uti rero ubuhinzi ubworozi aho hantu nta byaha byinshi bonekamo. Uwo gukiranuka yashobora kubona uko abyifatamo kuko byoroshe. Ni ukuvuga ngo abadivantiste kubirebana n'iyi myaka irindwi ntago bo bayirwa bayivuga nk'itorero mu kirere. Bayishira ahubwo mu budahangarwa bwa papa. Yewe uko nabumvise ntago bavuga nk'itorero ngo mu kirere ngo ripimirwe imirimo ngo bukwe ngo rigaruke mu isi ngo mu myaka igihumbi. Bavuga ko se nagaruka mu bwiza bwe azahita cyura itorero abandi bakarimbuka. Ubwo abo ni abadive post seminariste mbese abantu bitwa aba post seminariste naho inyigisho zabo zitwa post seminarisme naho twe rero turi muri pre seminarisme ubwo abo ni aba protestant tari bose nabo ariko ndavuga nk'uko bapante mu matorero y'ubyubutse avuga ko nyine imyaka igihumbi taraba igomba kuba nyuma yo kuzuka kw'abera muri abo bantu batatu abo wemera nabayeho nje ndi muri Eglise de Reveille nemera ko turi muri pre-millenarisme ubwo turayitegereje iyo myaka ubwo turayitegereje wowe uhamije muri bibiliya yivuga iki kuri ibyo nemera 20 ibyahishuwe havuga ko iyo myaka igihumbi ihari izabaho kandi kuzuka kwabera no kuzuka kw'abanyabyaha bitandukanijwe n'imyaka igihumbi kandi nemera ko ikiyoka kizaba kiboshwa ariyo satani muri iyo myaka igihumbi cyemera none umuzuko w'abanyabyaha bazukira gucirwa biteka no gutabwa muri ya nyanja y'umuriro kabyemera buro naho ndi Adamu bisobanura ngo umuntu Adamu bisobanura ngo amaraso Adamu bisobanura ngo ibumba kanje nabanye n'umuzungu w'umusiwedwa yarafite abahungu batatu ari umusaza arambwira ati umuhungu wa mbere yambwiye ko atazashaka umugore ntaco tumubwira nta nubwo tumugira inama nibyo yiyumvamo uwa kabira ambwira ko azarongora ariko ko atakeneye abana ntaco tumubwira nta nico tumureporosha uwa gatatu tubwira ko ashaka umugore kandi agashaka n'abana byombi byose arabyemera kuko twese turi abana b'umuntu ntitwanabipfa ngo nuko tutatekereje kimwe yaba amatorero nayo afite ibyo adahuriyeho ariko batapfa bamwe babwiriza ibya Kristo babitewe n'ishari abandi bakabwiriza ibya Kristo babitewe no kwirema ibice urumva inzira ni nyinshi zituma birengagiza bamwe tugwire twuzurise n'umuntu w'injiji wawe ntazi ko imipaka yari itarakabaho y'ibihugu igihugu cyari kimwe kandi ukuyeho imipaka na n'uyu munsi siradukwiye tutanapfuye igihugu cya Sudani y'amajepfo kivuye mu Rwanda inshuro 23 ariko ubu niho cagira miliyoni 6 z'abantu igihugu cya Gabo kivuye mu Rwanda inshuro 10 ariko uyu munsi niho cagira abaturage miliyoni 2 bose ni yacuruza kandi akiranuka niyo yafata inyungu nyayo ariko kabanyuzwe nk'uko nibyo igipimo atagihawe n'uwiteka bagize ngo ashobora kubijera muri ha maritoloji hari cyacitwa trisheri cyacitwa trisheri gitandukanye na vore ubundi vore ni ukwibuteru ibintu bya mugenzi wawe ariko trisheri ni ukushushanya guhindura umunzani kugira ngo utange bike kandi ibiro byabaye byinshi kuburyo atabyirinda arinda kunega umunzani cyangwa akawuzamura kubera iki cyangwa akazamura igiciro kuba bikunze kuko abi ufite wenyine nubangana arangura amara kurangura iby'abandi byashira akabona bose baramukeneye atari kuhakongera igiceri agafata inyungu nyinshi mbese pas ushaka kutubwa ko n'icyo ari cya amahoro kuri wowe kandi shuti muvandimwe nanone turagusuhuje kubwa neza huri turagarutse mu kiganiro cyacu uyu munsi aricyo menya nibi nkuko bisanzwe murabona ko imbere ya kamera ya Iron TV turi kumwe na Pastor Mazibirego umupaseri Imana yashyizemo ibintu hari abagiye bavuga ngo ni inzu y'ibitabo hanyuma pase uri inzu y'ibitabo ntabwo ni inzu y'ibitabo ahubwo mba mu nzu y'ibitabo abantu bagiye bavuga ati uyu mupaseri ni inzu y'ibitabo kweri mba mu nzu y'ibitabo ntabwo ndi inzu y'ibitabo uba mu nzu y'ibitabo hanyuma rero wasuhuza abadukurikiye kugira ngo dutangire turabasuhuza bene data aho dukomeje kuganira kuri channel Iron TV dukomeze dusangire tunezera ubutumwa bwiza murakoze ni Pastor Mpazibirego mana turagushimiye turaguhimbajwe neza uyu mwanya mwiza wongeye kuduha wo kugira ngo dukomeze gusangira ibyo kurya byarabikomeza bera abadatuye hamwe bose bumvira ijambo ryawe mwami
kuko watubwiye ku ijambo ryawe ari umutsima utera imbaraga kandi ijambo ryawe ryahumetswe nawe rigira imbaraga go kuyora mu nzira nziza kugira ngo umuntu w'Imana agaragare ko ashitse ukora imirimo myiza nibyo dusengeye buri wese tubimwifuriza aho ari hose mu duce dutandukanye kugira ngo dukurire gukora imirimo myiza muri Kristo Yesu mu izina rya Yesu amen. Yeah, passe. Ubushize bwo duheruka twatwe kuganira ku ambo, twatugeze ku ngingo ya 9 muri zangingo cyangwa se bya 10 bigize doctrine. Twaturi ku cyo bita ecclesiology. Ecclesiology. Ngira ngo twatwe kwigamo utuntu utugingo turindwi. Hanyuma uyu munsi tugiye kugaruka noneho tujye ku ngingo ya 10. Tugiye kugira ya 10. Cya 10 kivuga ngo iki? Eschatology. Icya 10 kitwa ngo iki? Eschatology, icyigisho cyerekeye ku minsi ya nyuma, abandi bavuga ni iminsi y'imperuka, abandi bavuga ni iminsi yo kugaruka kwa Yesu. Ibyo bita eschatology. Ubwo uratubwiramo ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu? Birahari kuko nayifite ingingo uko zikurikiranye ibimenyetso sibyo biza mbere. Haziki habanza ibihe birindwi Imana yageneye isi. Ibihe birindwi Imana yageneye isi cyo kibanza. Aha. Nuko rero hagakurikiraho noneho ijuru ry'Imana tuzajamo ribashye. Hagakurikiraho ingingo ya gatatu ibyumweru 70. Ingingo ya 4 hagakurikiraho ibimenyetso bigaragaza kugaruka kwa Yesu. Ingingo ya 5 tukareba urupfu. Ingingo ya 6 tukareba ibihe byo hagati. Hagati y'urupfu no kuzuka habiki. Hagati y'urupfu no kuzuka. Ku bantu bapfuye cyangwa kubariho. Iyo upfuye uzazuka. Aho hagati habiki niwe ugita ibihe byo hagati. Noneho rero ya 7 tukareba kuzamurwa kw'itorero bangikiranye n'umuzuko wabera. Noneho 8 aho ngaho tukareba umurage wabera. 9 tukareba noneho itorero mu kirere na imikorere ya Antikristo ku isi. 10 tukareba ingoma y'imyaka igihumbi. Ingoma y'imyaka igihumbi rero none ikabira abantu bakabanyuze ukubiri. Bamwe bakizera ikintu cyitwa amillenariste, abandi bakizera ikintu cyitwa premillenariste, abandi bakizera bakaba ari aba postmillenariste. Ni ukuvuga ngo abamenonite n'aba amillenariste, abadivantiste, aba postmillenariste, aba Pantekote, abapose, abapremilenaristi. Subiremo. Nawe twumvikana neza. Twagera ku myaka igihumbi abantu ntibayumve kimwe. Abatayumva kimwe ni bande? Abatayumva kimwe bamwe babita aba amilenariste. Abandi bakabita aba premilenariste. Abandi bakabita abaposte milenarize nabumva mu buryo butandukanye ingoma y'imyaka igihumbi. Ngo ni imyumvire. Noneho rero iyo ngoma y'imyaka igihumbi Yesu Kristo azimana n'abera ku isi niyo noneho izakurikirwa no kuzuka kwa kabiri kw'abanyabyaha. Noneho tukabyigaho tukareba umurage w'abanyabyaha amaze kuzuka kuri 12 tukareba guci n'ingoma y'iteka ikurikiyeho kuri 13. None pase hari ukuntu waruvuze hariya ntabwo badusobanura neza abo bantu bafite iyo myumvire ubise n'amazina asanzwe. Ndavuze ngo aba amillenariste ni bandi? Aba amillenariste ni itorero ryitwa abamenonite bya meno nuwo muri peyiba. Yazanye itorero akora mu buryo nk'ubw'ababuranamu we yemera ikintu cyitwa amillenariste. Ubwo ari mu doctrine ye ni amillenarisme. Ubwo isobanuye iki wabyumva ati? Ubwo isobanura ko atemera iriya myaka igihumbi. Ntabwo imyaka igihumbi yemera. Ntabwo yemera, avuga ko ari mu buryo bw'umwuka bayivuze. Hanyuma ko ari igihe gihagije gusa.
aba kabiri ngo ni bande aba kabiri nabita aba poste denariste ngo mu nzina risanzwe n'ukuvuga ngo nkaba tegereje abategereje ngo naba adventiste yaba adventiste bemera ikintu kitwa poste denariste kubavuga ko ira myaka igihumbi ibarirwa hagati yo kuzuka k'umwami Yesu no kugaruka ubwo kwibazwe ikabishize Abadivantisi bavuga ko ira myaka igihumbi bayivuga ko itorero rizayimara riri mu ijuru. Oya no kuvuga ngo bo nta mizuko ibiri ibabona. Babona umuzuko umwe urimo abanyabyaha n'abakiranutsi handitswe muri Matayo 25 umurongo waho wa 31. Havuga ngo ubwo umwana w'umuntu azaza mu bwiza bwe azabarobanura nk'uko umungeri arobanura intama mu ihene. Intama zishira iburyo ihene zishira ibumoso. Abwira abari iburyo ibikurikira muze abo data yahaye umugisha muragwa ubwami bw'iteka mwarazwe kuva ku kurema kwize kuko nari ndwaye muransura nari mfite inzara murangaburira nari mfite inyota mumba ico kunywa nari nambaye ubusa muranyambika nari ndi umushitsi muranshumbikira ariko abwira abari ibumoso bakemera ko bizabera rimwe bo urumva hari uburyo kuko nababayemo nababayemo hari uburyo bigisha kubirebana no kuzamurwa kw'itorero ndetse bakagisha no kuri ingoma y'imyaka igihumbi ingoma y'imyaka igihumbi ntago bayivuga nk'izasohorezwa mu isi oye bayivuga nk'izasohorezwa mu ijuru itorero rizaba mu ijuru imyaka igihumbi kubona uko bavuga ko itorero rizaba riri mu ijuru kumwe na Yesu imyaka igihumbi yose tuzaturi mu ijuru bakerekana mu isi uburyo abantu nyine bazaba bararimbutse ntabahari ariko abazaba ari kumwe na Yesu bazaba n'abadivantise gusa bavuga ko ari abadivantise bonyine icyo kidakemera ndiko bavuga ko none rero ahubwo ya myaka igihumbi bavuga kuko urabona bya bice ya myaka cy'umweru cya 70 cy'imyaka itatu n'igice n'imyaka itatu n'igice bo bagaragaza ko ari ubudahangarwa ahubwo bwa papa bakavuga ko igihe ari imyaka 360 ibihe ari imyaka 720 noneho rero igice cy'igihe kikaba imyaka 180 wafata 360 ukongeraho 720 ukongeraho 180 bikaba ya myaka igihumbi na 260 aho papa yamba ubudahangarwa none ubuvuye muri 538 kugeza mu 1798 ikaba iruzuye urabona noneho rero kiriya kibazo cy'itoro ryo mu kirere ntabwo bagifite urabona ntacyo bafite ibyo ntabwo ibyo bavuga rwose nizo mpamvu noneho twebwe ntabwo kiragera igihe cy'imyaka igihumbi no kuvuga ngo abadivantiste kubirebana n'iyi myaka 7 ntago bo bayirwa bayivuga ngitorero mu kirere bayishira ahubwo mu budahangarwa bwa papa yewe uko nabumvise ntago bavuga ngitorero ngo mu kirere ngo ripimirwe imirimo ngo ubukwe ngo rigaruke mu isi ngoma myaka igihumbi bavuga ko Yesu nagaruka mu bwiza bwe azahita cyura itorero abandi bakarimbuka ubwo babivuga none ubwo bakaba babihuza n'iyo myumvire twahoze tubona izina ryabo y'abaposte millenarisme ubwo abo ni abadive poste millenariste mbese abantu bitwa abaposte millenariste naho inyigisho zabo zitwa poste millenarisme naho twe rero turi muri pre millenarisme ubwo abo ni abaprotestanti abo ni aba ntari bose nabo ariko ndavuga nk'uko bapante mu matorero y'ubyubutse avuga ko nyine imyaka igihumbi itaraba igomba kuba nyuma yo kuzuka kw'abera muri abo bantu batatu abo wemera n'abayeho nge ndi muri eglise de reveil nemera ko turi muri pre millenarisme ubwo turayitegereje iyo myaka ubwo turayitegereje wowe uhamije muri bibiliya ivuga iki kuri ibyo nemera 20 ibyahishuwe havuga ko iyo myaka igihumbi hari izabaho kandi kuzuka kw'abera no kuzuka kw'abanyabyaha bitandukanijwe n'imyaka igihumbi kandi nemera ko ikiyoka kizaba kiboshwa ariyo satani muri iyo myaka igihumbi kemera none umuzuko w'abanyabyaha bazukira gucirwaho iteka no gutabwa muri ya nyanja y'umuriro kabyemera ubwo naho ndi urabyemera ndabyemera okay warugeze ku cyakangaye urimo kutubwira ndarangije ku ngoma y'iteka ni 13 turashaka kugira ngo ibi bintu bicemo mu buryo bw'impinamagambo tuzagaruka noneho twigisha neza igiye cya mbere bambe ingingo ya mbere yego ni ibihe 7 ni ibihe
ibihe birindwi ni gihe cy'ubuziranenge. Imana imaze kurema Adamu, ku ijambo ry'Imana rivuga ko igihe cyo gutanga Eva ngo abe umufasha wa Adamu kwari ugutandukanya. Ariko usomye itangiriye igice cya mbere umurongo wa 26 kugera 27 bavanga umugore n'umugabo niko yabaremye. Ni ukuvanga Imana irema Adamu, Adamu bisobanura ngo umuntu, Adamu bisobanura ngo amaraso, Adamu bisobanura ngo ibumba. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite amaraso asa n'ibumba y'umutuku. Adamu bisobanura umuntu, Adamu bisobanura ibumba, Adamu bisobanura umutuku muri ubwo buryo. Noneho rero igihe cyo gutandukanya niho habaye Adamu na Eva, ariko Imana kuva yarema umuntu kugeza igihe yakoreye icyaha ni igihe cyitwuziranenge tutazi ngo camaze igihe kingana iki. Kuko Imana yari yaremeye umuntu kudapfa, bacyita igihe cyitwa ubuziranenge. Icyo gihe cy'ubuziranenge ni cyo Imana yatangiyemo rirasero ryo kuvuga ngo mubyare, mwororoke, mugwire, mwuzure isi, mwimenyereze igobyi, mwihingire. Niho cyatanze ayo masezerano. Ayo masezerano rero yari igihe cy'ubuziranenge, ntabwo ari igihe cy'umutima nama, kuko yaje gukomwa mu nkokora n'ingaruka z'icyaha. Icyo gihe cya kabiri rero kiva ku caha cha Adamu kugeza ku mwuzure gihe cya Nowa, bacita igihe cy'umutima nama. Cyabayeho kuva Adamu yakora icyaha atarabyara kugeza igihe Imana yababajwe n'ibibi by'abantu igiye kurimbuza isi amazi mu gihe cya Nowa, bacita igihe cy'umutima nama. Kuki ukise igihe cy'umutima nama? Nuko usabane bw'Imana n'umuntu bwari bwahagaze, hakoraga umutima nama w'umuntu gusa. Kuvuga ngo ikise cyaba cyiza mpitemi ashidikanya, kuko atari yaganire n'Imana, kandi imbere Imana yaraza gikabagenderera bakaganira gerasiyo irahagarara. Bacita igihe cy'umutima nama. Noneho rero nyuma y'umwuzure haza ikintu cyitwa urubyaro mu bakomotse ku rubyaro rwa Nowa warokotse, bashaka gushyiraho ubuyobozi cya gitekerezo cyo kwibakira n'umunara w'ibaberi ngo bubake inzu y'amateka ngo bagire izina rimenyekana. Burya kwari ukugira ngo bubake, cyari igihe cyo kujya gutangira inzego. Baje barareba ngo abayobora abandi nabahe, abayobora abandi nabahe, bacita igihe cy'ubutegetsi bwa muntu, niko bacita regime de gouvernement ime cy'ubutegetsi bwa muntu kibi cya gatatu, igihe cy'ubutegetsi bw'abantu cya gatatu. Noneho rero hariya kuva ku rubyaro rwa Nowa ukagera kuri Aburahamu, icyo gihe niho cyabaye. Yego. Noneho rero bigeze kuri Aburahamu ahabwa ikintu cyitwa amasezerano. Kuva kuri Aburahamu ukageza kuri Mose cyitwa igihe noneho cy'amasezerano. Kuva kuri Nowa kugeza kuri Aburahamu ni ubutegetsi bw'abantu. Kuva kuri Aburahamu kujya kuri Mose ni cy'amasezerano. Nk'amasezerano watubwira nibuza Aburahamu yahawe n'abandi hagati ya Aburahamu na Mose. Imana ikamuhamagara ikavuga ngo va mu gihugu cya so, va mu gihugu cyanyu, va mu gihugu cy'ababyeyi bawe, uje mu gihugu nja nzakwereka. Ayo masezerano rero ibyo bihe byose byagiye birakomwa mu nkokora no kutumvira k'umuntu. Abandi bagiye bahabwa amasezerano atari Aburahamu ni bande? Abandi bagiye bahabwa amasezerano ni ukuvuga ngo kubakomotse kuri Aburahamu na ba Isaka barayafite, kuko yagiranye na isezerano ryo gutamba igitambo bagize ari benshi, ariko iry'ukuri rigenga ni irya Aburahamu, kuko ari we sekuruza w'amahanga yose. Kugeza kuri Mose rero ni igihe cyitwa igihe cy'amasezerano. Imana rero ihindura regime, biva mu gihe cy'amasezerano byinjira mu gihe cy'amategeko. Ku Isiraheli. Aya mategeko rero yarawe umuryango wa Isiraheli kandi akabagenga mu mirimo yabo yose. Nizo mpamvu bavuga ngo hari amasezerano n'amateka. Noneho rero imiryango yabo yose ikagengwa n'amategeko, akaba ari abacira ubanza, akaba akayigishwa, akabarerera abana kuva kuri Mose kugera kuri Yesu, bashita igihe cy'amategeko. Maze ibi bintu bimwe natubwira, ndashaka ko tuzagenda twicara tukajya muri Bibiliya gusa tukiga. Niba ari igihe cy'ubuziranenge tukajya muri Bibiliya tukakireba neza. Niba ari igihe
cy'umutima nama tukareba buryo Imana agiye koresha ikoresha imitima nama y'abantu tukabireba niba ari gihe cyo cy'ubuyobozi tukareba buryo bashatse gushyiraho ubuyobozi ngo biyobore yego niba ari gihe cy'amasezerano tukareba ayo masezerano n'uburyo Imana yasohoje n'uburyo bayangiriye eh n'uburyo baje bayangiye niba ari gihe cy'amategeko twije mu mategeko tuzajyamo nitujya ku mategeko tuzate uko gutsindwa byaturukaga ku mutima w'umuntu haba kuri Adamu ni ku mutima wa Adamu kumubwira ngo ntukarye akarya haba kubwakurikiyeho ni ukuvuga ngo kwinangira kwa imitima yabitekereza ku kaboko k'Uwiteka ryose bikuturutse mu rubyaro rwa Adamu arekaba ngo ndarambiwe ngiye kurimbura umuntu naremye byabaga biturutse ku muntu ariko icyifuzo cy'Imana yashakaga kubaka ni uguhembera ngo yongere ibone urubyaro ruyubaha igirane ubusabane narwo nk'uko yabigenzaga mu gihe cya Adamu atarakora icyaha ntibyashobotse rero noneho rero hagati ya Mose na Yesu ni igihe cyitwa amategeko hagati ya Yesu na mileniyumu ingoma y'imyaka igihumbi bacita igihe cy'ubuntu ubu nukuvuga ngo ubu turi mu gihe cy'ubuntu cya gatandatu ubu tuzabugeraho nabwo tuzabwira kuva ku ngoma y'imyaka igihumbi kugera ku ngoma y'iteka niho rero bita niyo ngoma y'iteka izabiheruka ya karindwi kugira ngo karindwi cy'Imana n'ubundi kuzure kuko ibyaho bikorera muri karindwi buri aha rero tuzagira ko harakomeye aho uvuga uti noneho kuva ku ngoma y'imyaka igihumbi kugera ku ngoma y'iteka ni ukuvuga ngo igihe cy'amahitamo n'igihe kuko cy'ubuntu nicyo gihe gikomeye kubaremwe bose oya igihe cy'ubuntu kiroroshe impamvu ndi kubivuga nuko mu ngoma y'iteka se ntihazaba harimo guciraho iteka abumva Imana batarayumva icyo kizaba gikomeye rwo ngo rero kigiye nicyo gikomeye abantu bakwiriye gushaka Imana bakayimenya mu gihe cy'ubuntu mu gihe cy'ubuntu none cyo kikazaza binjira mu ngoma y'iteka binjira mu ngoma rero kigiye nicyo abantu bose bakwiye kwigaho bakaba maso icyo ni cy'abantu nicyo tuzatereta ho neza bakumva n'ubutumwa bwiza bakabwakira bakumva n'ubutumwa bwiza bakabwakira pasi iki gihe turimo ni gihe gikomeye kirimo ibintu by'amayoberane menshi bikomeye ariko igihe turimo amayoberane ari kuzanwa no kwinangira kw'abantu nuko abantu bashaka gukunda isi kurusha iby'ubugingo ariko nto cari gikomeye icyambere abakora ibyaha bakababarirwa icyo kintu wavuga ngo kirakomeye none se gikomeye nk'igihe cya Mose wakoraga icyaha bakagutera amabuye barebeye ku tegeko uzi gukomera kwacyo ndimo ndavuga oya ndavuga kino turimo nibyo ndi kuvuga nanjye gukomera kwacyo ndi kuvuga nuko giteye confusion abantu benshi mu gusobanukirwa kuri nyako icyakora bitewe n'abantu bashinga amadini bafite inyungu za reba amadini ari ku isi ukuntu angana amoko yose atemerana atemerana icyo kibazo yaba ari menshi yemerana twari kubyita umuryango umwe kubyita umuryango umwe kuko n'abavukana ntibavuga rumwe kuko ikintu cyose ntibatekereza kimwe uretse agira filozofiye undi akagira filozofiye kanje nabanye n'umuzungu w'umusiwedwa yari afite abahungu batatu yari umusaza arambwira ati umuhungu wa mbere yambwiye ko atazashaka umugore ntacyo tumubwira nta nubwo tumugira inama nibyo yiyumvamo uwa kabiri ambwira ko azarongora kuko adakeneye abana ntacyo tumubwira nta nico tumureporosha uwa gatatu tubwira ko ashaka umugore kandi agashaka n'abana byombi byose arabyemererwa ariko nta waneguye undi kuko twese turi abana b'umuntu abana b'umuntu umwe ntitwanabipfa ngo nuko tutatekereje kimwe yaba amatorero nayo afite ibyo adahuriyeho ariko batapfa ngira ngo dukosore amatorero cyane icyo mudahuriyeho cye mwe kujya muragipfa kuko Kristo ari umwe niba atari igishingiye kuri Kristo buri gupfiki ako kantu rero pasiteri ese ubundi kuki batagihuriyeho kandi bose twarabonye ko ari Imana imwe umwami umwe kwizera kumwe ibyiringiro umwe umwuka umwe Imana kubera iki batahuza akaba bamwe bafite icyo badahuriyeho n'abandi kandi tubona ko ari ibintu bimwe bizeye niba twemera Kristo umwe
ibindi ko bidatanga ubugingo turapfi turapfi kinini basi nyine niba bigumane ariko dukomeze dukundane kubwa Yesu kuko n'igihe twanakundana ngo tukajya tubigaruramo tubereka tariki binabwa ari byo ugasanga none tugiye mu murongo umwe kuko Yesu arahagije kuduhuza kandi niwe utanga ubugingo ibindi dupfa n'uguta igihe cy'ubusa ibindi dupfuretse kuri Kristo umuntu aje akavuga ati rijari ke Yesu Kristo ndabwebera ari kuri kumuvuga nabi aho sava ndi kumuvuga nabi nte akagusobanurira ariko ntaza nikindi ngo abari cyo mushingiraho abari cyo mupfa kitari Kristo Yesu baze ahantu rero kuko abantu bose ni bibiliya bakoresha yego iyi bibiliya niyo mpamvu bamwe baravuga ngo ni inyanja abandi bakavuga ngo ni ishyamba ariko siko ko nukuri bibiliya ni ishyamba ni inyanja kubera iki abantu bose basoma bibiliya bakaba batayihurizamo kandi ibyo basomye nange nibyo nasomye bibiliya ifite igizwe n'ibice ubundi bitatu hari ikintu cyitwa théologie personnelle théologie yawe akindi cyitwa théologie révélée uko abantu bagenda bahishurirwa bikaza kwiyongera kuri bya bindi noneho rero kuba tutaremwe kimwe bigatuma tudatekereza kimwe noneho kuba tudahishurirwa kimwe no kumva ihishurirwa kimwe noneho hakaba n'ikintu cyitwa théologie abusori hari ibyo tuzamenya byanditswe hano mu Bakorinto ba mbere igice cya 13 wala ku murongo wa 9 haravuga ngo murongo wa 9 aratubwira ngo tumenye kuko tumenyaho igice kandi tugahanuraho igice ariko ubwo ibishitse rwose bizasohora bya bindi bidashitse bizakurwaho hazi byuzuye bigaragara ko hari aho tutagera mu gusobanura Imana turi abantu kuki noneho basi ibyo tumenya bidashitse byo tutabihurizaho ibyo bidashitse ntabwo twese tubizi ariko ibishitse hubwo ivuga ngo ibidashitse kuki tutabihurizaho ibyo ndi kuvuga nyine kuki ibyo bituzuye natwe tukaba tutuzuye kuki tutabihurizaho kuki tutabihurizaho wabivuze wavuze uti bamwe babyubaka harimo inyungu abandi bakabyibuka arimo guhangana kuko Pawulo yabivuze ngo bamwe babwiriza ibya Kristo babitewe n'ishari abandi bakabwiriza ibya Kristo babitewe no kwirema ibice urumva inzira ni nyinshi zituma birengagiza bamwe nuko rero twa turi kuvuga ngo kubera amadini menshi ari hano mu isi n'impamvu iki gihe cy'ubuntu ari igihe gikomereye abantu kuko hariho imyumvire y'abantu itandukanye ituma abantu badahuriza ku butumwa bwiza bushingiye ku ijambo ry'Imana yego akaba ariyo mpamvu nakubwira pasiteri nkatwe abigisha n'abavuga butumwa dukwiye guhaguruka tukarangurura hanyuma kandi n'abadukurikiye nabo bakumva ukuri nicyo gihe navuze gikomeye naho ubuntu ubwo twarabugiriwe kirahari niko gukomera none waruturangirije ibihe birindwi navuze igihe cya mbere cy'ubuziranenge igihe cya kabiri cy'umutimanama igihe cya gatatu cy'ubutegetsi bw'abantu igihe cya kane cy'amasezerano igihe cya gatanu ni igihe cy'amategeko igihe cya gatandatu ni igihe cy'ubuntu igihe giheruka rero nyuma mileniumu ni ingoma y'iteka ubwo nicyo gihe kizasoza twime ingoma y'iteka nibyo navuze noneho rero ibyo bihe birindwi iyo utabizi ntabwo ushoboraga kwigisha kugaruka kwa Yesu kubera igihe gifite amasezerano yacu n'amabwiriza yacu tuvuge nk'umuntu wakoze ku isabato mu gihe cya Mose cy'amategeko bakamufata kwari ukumutera amabuye kugeza igihe aviramo umwuka nk'uko Uwiteka yategetse ariko Kristo aje urumva ko kibaye igihe noneho cy'ubuntu baravuga ngo kuko itegeko ryanditswe noneho mu mitima ritacanditswe ku bisate by'amabuye ubundi niko ijambo ry'Imana rivuga Abakorinto ba 2:3 ntabwo tukija kurebera ku nyuguti ahubwo muri inzandiko zacu zanditswe n'umwuka ku binyama z'imitima yanyu
ntabwo muri ya mategeko turebera kubisate by'amabuye urumva byarahindutse icyo gero kiba gitandukanye ntibavuga ngo kuki bibiri ivuguku bibiri avanga iryo rihore rw'indi nibyo ariko Kristo aravuga ngo uzagukubita urushi mu musaya uhindure nundi kandi mukunda abanzi banyu musabira ababarenganya kugira ngo bitwa abana b'Imana urumva umuntu wicundi asomye guko guhora kwemewe bisaba kugira ngo niyicundi yarangije gusoma ko guhora ruko uwiteka amenye ko ari icyaha ariko abantu benshi bakoresha igihe muri ibyo bihe birindwi bakagikoresha mu gihe kitari icyacu tiko kana kuko Imana yavuze ngo tubyare twororoke tugwire twuzurise n'umuntu winjiji wawe ntazi ko imipaka ari tarakabaho y'ibihugu igihugu cari kimwe kandi ukweho imipaka na n'uyu munsi siradukwiye tutanapfuye naguhurugero igihugu cha Sudan ya majepfo kivuye mu Rwanda inshuro 23 ariko ubu niho cagira miliyoni 6 z'abantu igihugu cha Gabo kivuye mu Rwanda inshuro 10 ariko uyu munsi niho cagira abaturage miliyoni 2 Kongo ubwayo ifite ishamba ahatari abantu avuye mu Rwanda inshuro 32 none wagize ngo warekura iryo shamba ry'inshuro 32 ishamba rya Kongo rivuye mu Rwanda abanyarwanda bose ntibaba igitonyanga bakongera gukenera ubutaka icyo gihe byasezeranye biba ngo none umubyare mwororoke mugwire mwuzura isi ntabwo abantu bazi abo ryahawe aha ubwo urashaka kugira ngo twinjire mu kuboneza urubyaro se oya nundi tuzakorera ikiganiro baze n'urugero natangaga abantu bavuga ngo isezera gwitegeko ry'Imana bavuga ngo tubyare twororoke kubyara ntaho byongeye kubitegeko kuko utabyara si umupagani ingumba twavuga ngo none ntaho yakizwa tuvuze ngo kubyara ni itegeko kwicara uko ikitegeko ingumba ntiyaba umukristo ariko kuko byahindutse wabyaye nawe ntabesheho ntarera gapfusha n'uwakabyaye akaba ingumba icyo gihe byarahindutse dispensation igihe kirahinduka ubwo rero twagugira kuvuga ngo dukore nk'ibisa n'igihe cy'ubuziranenge tutakikirimo ibihe birindwi tubinyuranyizemo muri ncamake mucamake yego ntabwo bitubwiye rero kuko twashaka kutangiye kubisobanura kubyigisha neza uko nasobanuye n'uko ngiye kubisobanura igihe cy'ubuziranenge Imana yaremye Adamu ishaka kuba ku buryango yubaha kandi umugambi ari wo kugirana ubusabane nayo ubwo utangiye noneho kudusobanura neza ibihe birindwi ubuziranenge ubuziranenge rero buri gihe kigira itegeko rya tegeko rikavaho ari uko cyagiye gihindutse itegeko ry'Imana ni ukuvuga ngo mu ngo bya Edeni harimo igiti cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa hagati hakabamo igiti cy'ubugingo noneho hepfo hakaba igiti cy'ubwenge kimenyesha ikiza n'ikibi jambo ry'Imana avuga ngo ntukagikoreho kuko umunsi wagikozeho no gupfa uzapfa ribahindutse itegeko ariko ry'ubuziranenge umwana w'umuntu ntiyabasha kuryubahiriza kuko Adamu bisobanura ngo umuntu ariko Imana imaze kumutandukanya havuyeho umugabo n'umugore hariya muri Bibiliya ku gice cya kabiri hari Ishi akaba na Isha Ishi ni umugabo Isha ni umugore birahari paje ya kabiri hano noneho rero Imana ibategeka kudakoraho kandi irababwira ngo kugiti cyose cyo muri iyo ngobyi mwemerewe kukirya ngo ariko kiriya giti kimenyesha ikiza n'ikibi ntimukakirye umunsi mwakiriye no gupfa muzapfa baratsindwa itegeko rirabananira irababwira ngo ntimukarye bararya cyagiye cy'ubuziranenge noneho rero kiba kirasibanganye ahubwo kitubyarira ikintu cyitwa ingaruka z'icyaha umuntu niyo yatangiye kugira isoni umuntu niyo yatangiye kunuka umuntu niyo yatangiye kurwara umuntu niyo yatangiye gusonza umuntu niyo yatangiye kurwana umuntu niyo yatangiye gupfa ibyo byose bitari kubaho iyo umuntu yubahiriza itegeko yahawe n'Imana ngo ntukoreho ibyo ntibyari kubaho bihinduka ingaruka y'icyaha aba ari byo biza guhubanganya rya sezerano ry'Imana umuntu yahawe kuko haje urupfu ubwo noneho rero igihe kiba kirarangiye babakoze icyaha bamaze gukora icyaha itangiriro kabiri
umurongo wa 8 kugeza kuwa 9 rihitegeko ry'isezerano umurongo wa 11 Imana ihamisero ryo ku hingira ingobyi ya Edeni Imana ibashira mu ngobyi ngo bayihingire bayitunganye ubundi mirimo Imana yaremanye mu buziranenge iremye mu buziranenge ni uguhinga no korora ubundi nizo mpamvu usanga guhinga no korora bitari mu buriganya bwinshi nkindi mirimo urabona indi mirimo yose yavutse nyuma y'icaha ariko umurimo wo guhinga no korora ntabwo wahozeho mbere bugiye cy'ubuziranenge rero ushaka umukiranutsi umuntu utabesha umushakira ku mworozi no kumuhinzi ntukamushakire kumumekanisha ntukumusakire kubanyamwuga kubatayere ntugashakire kububatsa abakiranutsi oya ntugashakire kubahanze abo bose imirimo yaje no kubacuruzi no kubacuruzi imirimo yose yaje nyuma kuko uri ya muhanzi wa witwa Yobaru ukorwa kuri Kaini kuko Kaini nawe yari umugome agatangira guhanga haza umucuruzi witwa Yubakarini Kaini nawe wazanye ubukorikori bwa mbere niho esikorokeri yatangiye kwisi kubera ko niwe wazanye ubukorikori bwose ubukorikori abo bantu tubwiye bari muri iyo mirimo itandukanye zubutubwiye ko nta mukiranutsi uriyo biragora nyine isaba kuravuze ati nushaka umukiranutsi ntago hari uza ushaka umukiranutsi kubacuruzi kandi ashaka kunguka nse ni yacuruza kandi akiranuka niyo yafata inyungu nyayo ariko kabanyuzwe uko nibyo igipimo atagihawe n'uwiteka abagize ngo ashobora kubijera Nese imana niyo yaguha igiciro ngo curuze utya curuza cangwa ibona wungutse ubundi yo batanga muri hamaritoloji hari cyacitwa trisheri cyacitwa trisheri gitandukanye na vore ubundi vore ni ukwibuteruye ibintu bya mugenzi wawe ariko trisheri ni kushushanya guhindura umunzani kugira ngo utange bike kandi ibiro byabaye byinshi ubundi trisheri nasanze irimo twarayize dusangirimo gutsamura igiciro kuko babikunze urumva trisheri trisheri rero ni ikintu umucuruzi atavuga ngo yakwirinda trisheri trisheri nuko ibikizamini kuberye tabyirinda arinda kunega umunzani cyangwa akawuzamura kubera iki cyangwa akazamura igiciro kuko babikunze kuko ari ufite wenyine agatuza mu giciro kuko babikunze kuko ari aho barabikora benshi aha kuko abisigaranye wenyine nubanga ararangura amara kurangura iby'abandi byashira akabona bose baramukeneye atari kuwakongera agatuzamura igiceri agafata inyungu nyinshi nurise pas ushaka kutubwira ko n'icyari cya trisheri ugomba kugurisha uko wasezeranye byarangira ibyo uranguye akari byo ushira kuri icyo gice urugero wenda waranguye ibiro cyangwa se tone 5 z'umuceri yego umuceri umufuka wa 25 urangura ku 18000 yego hanyuma umuceri urazamuka ugera ku 2020 mu kurangura mukurangura wazamutse ugera ku 20 mu kurangura kandi wowe urangura uranguye kuri 12 ngahe 18 abandi bose urabashiranye ni wowe usigaranye wenyine ubwo bo bagiye kurangura ku 2020 babandi washize bagiye kurangura ku 2020 nawe nushira uzarangura ku 2020 nawe nushira uzarangura ku 2020 kubera icyo utazamura ngo ubone uzaranguza ni ukuvuga ngo yabaye bazamura bakageza kuri yayanda zaranguza ntibarenze ariko siko bakora arazamura karenza na yayanda zaranguza kuko babyishimiye bose ushaka gufata inyungu nyinshi ubwo ni icya icyo ni icya inyungu nyinshi ni icya none uratubwira uti rero ubuhinzi ubworozi aho hantu nta byaha byinshi bibonekamo nabo harimo abapagani ariko uwo gukiranuka yashobora kubona uko abyifatamo kuko byoroshe hari ijambo Yesaya yahanuye mu gice cya mbere umurongo wa 16 ngo mwiyuhagire mwiboneze mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye mureke gukora nabi mwige gukora neza ubwo ushaka kumwangaho Imana ishatse kuvuga ngo ni ibyo byaha dukora muri ya mirimo y'ubuzi oya imirimo yose iba mwuburiganya ntariko imyana yaremanye ubuziranenge nuko abantu bayanduje nyine bakayinjizamo uwo mutima namu maze kuza bayinjizamo ibyo bitari byifuzwa ariko Imana ukundi yari yabitunganije bagirira ririke burya
tibakundi iterambere ibyo satana afatira mu abantu byose nta usanga biri mu buhinzi no mu bworozi ariko abagome abanyabyaha nabyo barabishushanya ariko ushaka kwirinda ntabwo umutayere wavuga ngo ameze nk'umuhinzi kuberako igihe kiba kiri kudushira na repasere ndagira ngo dusubikira nga amagambo baryoshye mba nafashijwe n'abadukurikiye ndabize ko bafashijwe tuzakomereza ubutaha kuri iki kiganiro cyacu ngira ngo warutangiye kuri kira kintu cy'ambere kirebana n'ibihe birindwi warutangiye gusobanura Adamu na Eva mu gihe cy'ubuziranenge aha igihe cy'ubuziranenge ntabwo tugishoje neza ntabwo tugisoje neza kuberako n'ubundi igihe kirimo kiraducika kandi tugomba kubahiriza igihe tuzagisobanura neza ubutaha ubwo tuzaba tugikomerezaho twinjire no mu gihe cy'ubujya cy'ubuyobozi butegetsi bw'abantu cy'umutimanama tuzaza twinjira dukomereza ku gihe cya twa turimo cya mbere yego cy'ubuziranenge cyo dukomereza noneho mu gihe cy'umutimanama ariko noneho mu buryo bwinjira noneho bwimbitse bibiri igaragaza ni gute abantu bakoreshwaga n'umutimanama mu gusoza rero tunagira ngo n'ubundi kandi kuna gutanga adresse zawe ko hari abantu benshi bafite ibibazo bakubaza n'abashobora kukunganira byose birakenewe hanyuma dusoze ni pasere mpazi birego nimero ya telefone kubifuza kutubaza ibibazo kubyo twavuze ni 0786 6 6 2 0 0786 6 6 2 0 na igendanwa ushaka ubusobanuro bundi ni 0 7 4 0 3 5 0 7 3 5 0 3 5 Imana yacu ibaho umugisha murakoze dusengere Mana turagushimiye ko wemeye kutwe umwanya mwiza kugira ngo tuganire n'ubwoko bwawe butuye atari hamwe mu mahanga yose tubasangiza ijambo ryawe nk'uko waduteguye kandi ukabiduhamagariramo ndagushimiye mwami kubabyumvise bose nk'uko isezerano ryawe rivuga inshingano ikomeye Yesu Kristo yatanze ngo tugende mu mahanga yose twamamaze ubutumwa bwiza duhindura abantu bose kuba bigishwa bawe ubutumwa bwiza dutanga mwami ndasenze kugira ngo bugire imbaraga zo guhindura ababwumva bari hirya no hino kugira ngo bose bitwa bigishwa bawe maze nawe ubishimire mu izina rya Yesu amen murakoze cyane nshuti mwese mwari mukurikira iki kiganiro Imana idakirandwa ngo ibagirwe imirimo yabera ikomeze kubazirikana kandi ibahe ibyo muyisabye kiganiro rero tukababwira ngo nakagaruka kandi mudufashe gushare ngo ubutumwa bwiza bugire kumera yisi bugire ibihe byiza Yesu nifuza kubimishurira